Yes, nanone nje kukugezaho amakuru meza adasanzwe, ni ya makuru yihutirwa hano ku mirongo y'urugamba hano hakurya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ni ya makuru yihutirwa, ya makuru tuba tukimenya, ya makuru tuba tugifatisha, ubundi nanjye nkahita nyabagezaho mu minota mike cyane, kugira ngo ukomeze kugenda ukurikirana gatanu ku kandi, umenye uko ibintu biri kugenda byibazwa hirya no hino, uko biri kugenda bimeze, uko biri kugenda bivugwa, uko amakuru ari kugenda arushaho kugenda yigira imbere. Ku rugamba rero bimeze gute? Hano muri teritwari ya Walikale ibintu bimeze nabi cyane. Aha ni muri teritwari ya Walikale rero, aha ni mu gace kitwa Bulubi, ahangaha byakaze bimeze nabi cyane. Muri teritwari rero ya Fizi, ahangaha ni mu gace kaherera hano za Minembwe, ibintu byagoranye, byagoranye, ibintu bimeze nabi, ibisasu biravuza ubuhuha. Ubu rero aya niyo makuru ngiye kuba nkuramburira, ngiye kuza nkugarukira uko bimeze hano muri Walikale, muri teritwari ya Fizi. Ndaza nkubwira uko bimeze ku mujenerali bamaze kurasa, ndaza nkubwira ukuntu drone zimaze nazo gukora agatangaza, ariko nanone hari izo bita anti-missile defense, ni namaze kuzibabwira mu biganiro byacu byashize. Izi anti-missile defense rero ni ya systeme y'ubwirinzi ya M23 ishinzwe kuyobya no gushwanyaguza ibisasu, yaje kubikora akazi gakomeye cyane. Ibi ngiye kuba mbikubwira, ngiye kuba nkubwira kuri kajugujugu yamaze kuba iraswa. Iyi ni kajugujugu yari yoherejwe na FARDC, yari yoherejwe mu gace ka hano Minembwe. Urumva rero kajugujugu yari ije gufata inkomere na za kajoriteni na mayiti zari zaguye ku rugamba. Iyi nayo yamaze guhita iraswa. Ubwo urumva imirambo na za mayiti, imirambo nyine, ndavuga imirambo ndetse na za kajorite, urumva ko zimeze nabi cyane. Ibintu bikomeje kugenda bigorana, ndaza kukubwira umujenerali wamaze kuba akubitirwa mu cyico agahita yitaba Imana akava ku birayi. Uyu ni umujenerali wo muri Wazalendo, uyu nawe yamaze kuba yitaba Imana. Ndaza kuba nkubwira ukuntu intambara iri kuba isa nk'isatira Igoma. Ngira ngo minsi yashize mwumvaga amakuru avuga ko hakurya Igoma no mu bice byegereye u Rwanda nka za Rubavu, Musanze, ndetse tuno turere twegereye u Rwanda, mwumvishe ko twegereye Kongo. Ngira ngo mwumvishe ko Amerika yari yamaze kuvuga ko iburira abaturage ba Amerika bari hano hafi mu Rwanda batemere kwegera turiya duce. Wakibaza se byaba biri guterwa n'iki? Ese yaba ari Ebola cyangwa se byaba biri guterwa n'iyi mirwano iri kwikangwa hano hakurya muri Goma? Kuko biravugwa ko hari abandakava ba FARDC bamaze kwinjira muri Goma, bikaba bigiye guteza urugamba rukomeye cyane ruturutse hagati muri Goma. Ibi nabyo ngiye kubanza mbikuramburira gato kandi mbigusobanurira gatanu ku kandi. Kamusaba ngo utarakoze subscribe, ihutire gukora subscribe kugira ngo twibanire mu muryango mugari w'abagenda badushyigikira. Ni ukuri ntabwo tukwatse ikindi, ahubwo tukwatse ko udukora subscribe niba bikunda, kandi niba n'ukuri bitakugoye ukore kuri like kugira ngo ibiganiro byacu bigere kuri benshi bashoboka, kandi bigere kure hashoboka. Urakoze cyane ugiye kubikora, nawe wamaze kubikora reka ngushimire. Sintinda mu magambo, ubu ngiye guhita ndasukira hano muri teritwari ya Fizi. Muri teritwari ya Fizi ibintu bimeze nabi cyane, ahangaha rero muri teritwari ya Fizi, ngira ngo mu gace ka Gakenke hamaze kuba habera ibintu bikomeye cyane. Aha hari abakomando boherejwe baza kugira ngo barimbure kano gace ka Gakenke, boherejwe na FARDC, ndetse hoherezwa drone zigera kuri 3 zagombaga kuza zigakora ibitangaza hano muri Gakenke. Ejo nibwo hoherejwe drone. Iyi drone iraza ihagarara hejuru ya Gakenke, imaze kuhahagarara iritegereza, kubera ko hari ahantu hari ihema, ariko iryo hema ni ahantu hari indake ya M23. Iyi ndake rero hari ukuntu bubaka indake, bo bakagahema gato karinganiye, ubundi hasi hakaba harimo umwobo, hakaba harimo tano igenda ikagera kure cyane. Ya tano ishobora kugenda ikaba ifite hafi nk'ibirometero nka 2, ubundi abahungu bakagenda bakibera mu myobo aho ngaho, akaba ariho bakurasira, akaba ariho bagucucumira batagaragara. Iyi rero
iri hema drone yamaze kuribona iravuga ati byanga bikunda ibi ni ibirindiro byabo tugiye kuba dushwanyaguza. Yabaye nk'ihagarara gato, hari ikibunda cya burende cyari kiri hejuru ku musozi cyahise gitangira kuyirasaho, bahise batangira kurasa kuri iyi drone, maze iyi drone ihita imanukaho gato yigira hasi kubera ko burya cya kibunda kenshi kiratumbagiza kigatumbagiza ibisasu, noneho drone iramanuka hasi, imaze kumanuka hasi ihita yihuta cyane, bagiye guhindukiza imbunda ngo bayikurikize amasasu, drone bayikurikiza amasasu biranga kubera ko kino kibunda kugihindukiza nyine bisaba systeme, bisaba imibare, byasabye kubanza kugihindukiza ngo gikurikire drone. Drone yari yamaze kurenga yagiye kare, gutyo drone yahise irokoka kuba yaraswa, ariko yari ije kumisha ibisasu. Muri iki gitondo cya kare rero cyo kuri uyu wa kabiri tariki 19 nibwo hamanitse drone nyinshi cyane, drone zari 3 zije kumisha ibisasu hano muri Gakenke. Noneho ngo aka gace ka Gakenke FARDC ifite umujinya wo kuharimbura kubera ko ni agace gatuwe n'abanyamurenge benshi cyane, rero akaba ariyo mpamvu bari kugenda bavuga ati reka tuharimbure, tuhakureho, tuhasenye ku buryo bufatika cyane. Yes, rero bakomeje kugenda bamisha ibisasu, ariko nanone kubera ko hano muri aka gace urumva muri hano Gakenke ni muri n'ubundi ni muri ya teritwari ya Minembwe, ya Warikare hano muri Minembwe, birumvikana rero bahise hari systeme y'ubwirinzi yari yamaze kwestarwa na M23. Ejo nabe babwiye bari bamaze kwestara kubera ko bari bateganya ko hari ibisasu biri buze kuba byahagera, kuko ubutasi bwamaze kubimenya no kubimenya amakuru hakiri kare mbere y'uko babikora. Ubwo bari bamaze kwestara iyi systeme y'ubwirinzi. Iyi systeme y'ubwirinzi rero yahise itangira kugenda ishwanyaguza ibisasu biri kumanurwa na drone, ibindi ikabiyobya bikajya kugwa hakurya mu mashyamba no mu mirima y'abaturage. Gusa kubera ubwinshi bw'ibisasu byamanukaga, hari bimwe na bimwe byagiye bigwa mu baturage, ibindi bikayobywa bikoherezwa hakurya mu mashyamba, ibindi bikoherezwa mu mirima. Ibintu mbese bibyutse bimeze nabi, isasu na misile na drone biravuza ubuhuha. Ahangaha rero turaza kugenda ndongera nkuzire hano nkubwire kuri iyi kajugujugu yamaze kugenda ishwishwiruza. Kajugujugu urumva ejo kubera ko hiriwe imigwano ikomeye cyane, iyi mirwano yari yahuje M23 ndetse na Twirwaneho, nyine iri huriro rya M23 na Twirwaneho, bavuga ko yari yabahuje na FARDC ndetse n'abarwanyi bayo, ndavuga Burundi, Tanzania ndetse na Angola. Aba bose bari bihurije hamwe, ndetse na za Wazalendo zari zihurije hamwe kugira ngo zize zihangane na M23 bayikure muri ibi bice bya Minembwe, ariko ntibyabashe gushoboka. Ahubwo haguye abasirikare benshi cyane, bohereza kajugujugu yo kuza gufata mayiti ndetse na za kajorite. Iyi kajugujugu ikigera mu kirere cya Minembwe nayo bahise bayisandaza barayirasa. Ahangaha rero biravugwa ko nanone muri iyi kajugujugu ikimara kuraswa ntago byari gutyo gusa, hari umuwazalendo ukomeye cyane, yari generale ndetse yari nawe uyoboye, yari umuntu mbese yari kibamba muri iki gice. Uyu generali yari ari hano muri Wazalendo. Iyi Wazalendo yari imaze iminsi hano muri aka gace aho bita Kamakombe. Uyu mujenerali yari ahamaze iminsi, abaturage bamutura amata, bamushyira buri kimwe cyose, ariko nanone ibyo batazanye ku bushake akabibambura. Mbese ahangaha bari barahakuriye urugomo rukomeye cyane nka Wazalendo. Uyu nguyu yamaze kuba yicwa. Uyu mujenerali bamwita nde? Uyu generali rero bamwita Musada. Generali Musada, uzwi nka Generali Musada, yamaze kuba araswa mu cyico na M23. Ubu nawe ari kubarirwa mu batakibarizwa hano ku isi. Uyu generali rero yaguye hano Kamakombe ubu ngubu kuri uyu mugoroba. Rwose inkuru ye yaraye yarangiye, niyo makuru tubyutse tuguhereza muri aya manwa yo kuri uyu wa kabiri. Generali Musada rero nawe yamaze kugenda yitaba Imana. Nakubwiye ko ndibuze gukubwira ku bandakava ba FARDC ndetse badasanzwe bamaze kwinjizwa mu bice bya Kavumu, ndetse n'abandi bakinjizwa hano
hano muri Goma, i Goma hamaze kwinjizwa abandakava biteguye urugamba ku buryo burenze, ku buryo M23 bagomba kuyivana hano muri Goma. Urumva Kivu yose bamaze kuyitangatanga kugira ngo bayikuremo, bubahirize wa mugambi bafashe cyangwa se bari gupanga wo gutera u Rwanda, kubera ko bashaka kubanza kuhakura i Goma bagahita bambuka hano bakaza mu Rwanda. Ibi ngibi rero baje kuba babikora, ibi ngibi biragaragaza ko hari abajenerali bamaze n'abandakava bamaze kwinjira hano muri Goma ndetse no na za Kavumu. Aba ngaba ngo bagamije kuza gufata iki gice. Rero birumvikana ko ibintu bikomeje kugenda biba urudubi ndetse binakomera cyane. Intambara mu minsi mike ushobora kumva ngo yatatse, ushobora kumva ngo ibintu byakaze, ushobora kumva ngo ibintu noneho byafashe indi ntera kuri rwa rwego buri wese avuga ati noneho nyagasani karabaye. Reka tubashimire ko twabanye, nahamukanya mu bindi biganiro.